Mbahaye ikaze mu kiganiro inganzo n'ubuvanganzo. Deliver Between ni inkuru ivuga ku mwana w'umuhungu witwa Wayaki wo mu gace ka Gikuyu, kakaba kamwe mu duce tw'igiturage kabarizwa mu gihugu cya Kenya. Wayaki bari kurwana intambara yo kongera guhuza udusozi tubiri duturanye Makuyu na Kameno, tuba twaratandukanyijwe n'umwaduko w'abazungu b'abakoloni. Umwanditsi James Ngugi wa Thiongo yanditse Deliver Between mu mwaka w'1965 agaragaza uburyo ubukoloni bwatsikamiye abaturage ba Kenya mu gace ka Gikuyu, ndetse no kwerekana uruhare bwagize ku baturage, hakiyongeraho guhindura imibereho n'ubuzima bw'abanyagikuyu. Uyu munsi mu kiganiro inganzo n'ubuvanganzo tugiye kuganira ku gitabo Deliver Between. Mwagiteguriwe kandi mugiye kukigezwaho nanjye Eric Safari. Deliver Between ni igitabo kigaragaza ubuzima bw'umuryango w'abanyagikuyu bo muri Kenya mu myaka y'1920 ndetse n'1930, agace umwanditsi Ngugi wa Thiongo yavukiyemo akanakuriramo. Ni inkuru ivuga ku gutandukana k'udusozi tubiri Kameno na Makuyu. Abakina nkuru bavugwamo harimo Wayaki, niwe mukina nkuru mukuru, akaba ari umwana w'umuhungu ukomoka muri Kameno. Nyambura ni umukobwa uza gukundana na Wayaki, akaba afite se witwa Joshua. Muthoni ni murumuna wa Nyambura. Joshua wari umupasiteri uba muri Makuyu ari na se wa Nyambura na Muthoni. Chege ni umusaza uba ari se wa Wayaki na wabo muri Kameno. Kamau na Kinuthia baba ari abana b'abahungu n'inshuti za Wayaki. Miriyamu ni umugore wa Joshua akaba na nyina wa Nyambura na Muthoni. Kabonyi ni se wa Kamau. Reverend Livingstone ni umuzungu w'umumisiyoneri uba muri Siriana. Na Mugo wa Kibiro ugaragara ari umuhanuzi wa Gikuyu, hakiyongeraho na nyina wa Wayaki utavugwa izina. Mbere yuko twinjira mu ncamake y'iki gitabo Deliver Between, reka tubanze tumenye icyo abandi bahanga bakivugaho. Mu giturage cya Kenya, udusozi tubiri Kameno na Makuyu two mu gace ka Gikuyu dutandukanywe n'umugezi wa Honia River. N'uduce tutajya imbizi nubwo abaturage batwo bahuzwa n'umugezi umwe bavomaho amazi, buhira amatungo no mu bikorwa by'ubuhinzi, bakaba bose bawukoresha nta uteye amahane. Mu myaka ya kera abakurambere ba Gikuyu na Mumbi baba barahaye umugisha udusozi two ku butaka bwa Gikuyu. Yaba Kameno na Makuyu bivugwa ko ari udusozi twa Gikuyu na Mumbi, mu gihe Kameno bivuga ko ariko gasozi gakomeye kubera ko intwari zose ariho ziba zarakomotse mu myaka myinshi yabanje, harimo n'umuhanuzi witwa Mugo wa Kibiro wavuze ko hazaza abantu bambaye imyambaro nk'ibinyugunyugu ku butaka bwabo. Gusa abanyagikuyu bo muri Kameno na Makuyu ntabwo baba bakita ku ijambo rya Mugo wa Kibiro, babaho mu makimbirane ashingiye ku myemerere igezweho n'imigenzo gakondo, batitaye ku biba biri kuba mu tundi duce. Mu kibaya hongera kugaragara abana babiri b'abahungu bari kurwana. Kamau wari umuhungu wa Kabonyi ukomoka ku gasozi ka Makuyu, abari kurwana na Kinuthia umwana w'imfubyi ubabana na nyirarume. Baba barwanisha inkoni bakirana hasi hejuru gatebe gatoki. Kamau atera rugondi ihene Kinuthia akamutsikamiza akaboko ku butaka. Undi mwana w'umuhungu witwa Wayaki akaba ari n'umuhungu wa Chege ahita aza akababwira kurekurana akabibutsa ko barahiriye kuba inshuti. Gusa Kamau abanza kwanga, ariko Wayaki ufite imbaraga z'ubuyobozi kubera ukuntu aba afite amaso y'icyatsi kibisi, Kamau akemera kurekura Kinuthia akamuhagurutsa bakiyunga. Aba bana b'abahungu baba baragiye ubushyo bw'inka, batinya ko bari buburire mu ishyamba ritangiye kuzamo umwijima, bagakata inkono ubushyo baba baragiye bakabucyura. Wayaki agera mu rugo ijoro riguye. Chega kimara kumva ko Wayaki arongoye ubushyo kuva mu kibaya wenyine, bikamutangaza kuko haba ari kure cyane. Wayaki amara kubwira nyina ko ashaka gukebwa kugira ngo avuke bwa kabiri mu muco wabo, ntibitinda ahita hategurwa umuhango wo kuvuka bwa kabiri utegura gukebwa kwa Wayaki bizwi nko gusiramura. Akimara gukebwa ararira cyane, ariko abazi ko atangiye kwitegura inzira yo kuba umugabo. Mu byumweru bike Wayaki amaze kuvuka bwa kabiri, Chega amubwira kuva inyuma y'ubushyo bw'inka akaburekera nyina, bagahita bajyana ku musozi. Wayaki ntabwo abazi icyo bisobanuye, ariko abazi ko byanze bikunze hari ikigiye kumubaho. Chega yuriza Wayaki imisozi akamubwira ukuntu abagore bigeze kuyobora Gikuyu kugeza igihe abagabo babigaranzuriye. Ikiba kiburiza imisozi ni ukujya kureba igiti cya Murungu. Bakihagera Wayaki arahindukira akareba udusozi twa Kameno na Makuyu, akabona ko udusozi tudakwiye kongera kuba abanzi, ahubwo bagiye kwiyunga mu mahoro nk'uko byahoze. Kuri uwo musozi Chega abwira Wayaki inkuru ya Murungu bo wararemye Gikuyu na Mumbi nk'umubyeyi w'ubwoko bwabo. Nyuma ya Gikuyu na Mumbi hahise haza Mugo wa Kibiro umuhanuzi uvuga ko hazaza abantu bameze nk'ibinyugunyugu, maze bavumbagatanya amahoro y'abaturage no kugenga ubuzima bwabo. Akayankuru ngo nta muhanuzi wabo. N'ubundi abaturage banze kumva Mugo wa Kibiro, aragendeza kugaruka yiyoberanyije atura ku gasozi ka Kameno. Akaba ari we Chege na Wayaki bakomotseho.
Chege abona ko Wayaka afite ubwoba mu maso gusa agakomeza kumubwira ko umucunguzi azava mu muryango wabo nk'uko mugo wa Kibiro yabibabwiye, ushobora no kuba Wayaki kuko ari we wa nyuma mu bwoko bwabo. Ku rundi ruhande umucunguzi ntabwo agomba kuzatsinda abazungu binyuze mu ntambara, ahubwo agomba kwiga amwe mu mahame yabo no kuyakoresha kuyobora abaturage b'iwabo kugeza ku ntsinzi. Chege ubugeze mu zabukuru ni nawe muntu wenyine ubuze ubwo buhanuzi kurusha undi wese, yemwe yaba na Kabonyi. Wayaki na Chege bava mu musozi bakagaruka mu rugo. Chege akagenda yicinya icyara ko igisigaye ari uko Wayaki aba umugabo gusa, ahita amwohereza kwiga muri Siriya mu ishuri ry'abamisiyoneri, kwiga imigenzo n'imyitwarire yabo. Kamau na Kinuthia nabo bajya kwiga muri Siriya mu ishuri ry'umumisiyoneri witwa Reverend Livingstone. Uburyo Wayaki aba agaragara abatanga icyizere mu bamisiyoneri ko ashobora kuzaba umuyobozi w'ejo hazaza mu rusengero muri Kenya. Abakobwa ba Joshua, Nyambura na Muthoni bicaye ku mugezi bari kuvoma. Nyambura atekereza ukuntu ayo mazi bayakoresha mu koza no kumisha ibikomere by'umuntu wakebwe, akumva ko hari icyo yishinja. Muri ako kanya Muthoni ahita abwira mukuru we Nyambura ko ashaka gukebwa nk'umukobwa wo mu bwoko bwa Gikuyu. Nyamara se Joshua ari umupasiteri, ababona ko gukebwa ku bagore ari imigenzo ya gipagani. Icyifuzo cya Muthoni ubushaka gukebwa bihangayikisha Nyambura kuko biba binyuranyije n'inyigisho z'abamisiyoneri. Muthoni ashimangira ko adashaka gutakaza imyemerere yabo, ariko akimvamo ko adashobora kuba umugore nyawe mu gihe adakebwe. Akabwira Nyambura kutabibwira se. Ategura kujya gusura nyina wabo uba utuye muri Kameno kuko aba yizeye ko ari uzamufasha muri icyo gikorwa. Inyubako zose zo muri Makuyu zubatswe gakondo nk'inzu z'ibyatsi usibye inzu ya Joshua, iba ifite igisenge cyubatswe nk'ikinyampande cya triangere, ikagaragaza ko agasozi karimo abanyamahanga. Joshua ari umwe mu bakora ibikorwa bya Reverend Livingstone mu kugeza inkuru nziza y'ivanjiri ku baturage ba Gikuyu. Agitangira kujya mu bamisiyoneri abafite ubwoba ko abaturage babireba nabi, gusa uko akomeza kujyayo nibwo abona ko umuco yavukiyemo hari ibyo ukora bisigaye ari bibi kuri we, aho abamisiyoneri bavuga ko Murungu Imana ya Gikuyu ari igikomangoma cy'umwijima. Joshua akimara kugaruka muri Makuyu atangira gukwirakwiza ubukristo no kwigisha ijambo ry'Imana abanyamakuyu, benshi bakayoboka. Gusa nyuma hari abagaruka ku myemerere gakondo irimo imbyino no gukebwa. Uko buri mwaka wabaga ushize abaturage bishimiraga umusaruro no gutanga ituro ku Mana yabo Murungu, mu gihe Joshua n'abayoboke be babaga bitegura Noheli. Abandi nabo bitegura ibikorwa byo gukebwa cyangwa se gusiramurwa. Ibyo Joshua yangaga urunuka kubona abagore bakebwa. Joshua avuga ko ari icyaha Imana itababarira, kandi akicuza no kuba umugore we Miriyamu yarakebwe mbere y'uko bashyingiranwa, ibituma ajya namukubita yibwira ko ari uguhana umunyabyaha wigometse ku Mana. Abaturage ba Kameno ntibaba batuje. Bashinja Joshua kuba ari we watumye abazungu baza mu misozi yabo, aho hari ibinyoma bivuga ko abazungu bazaza bagatura hafi ya Makuyu bagashinga guverinoma yabo, hanyuma bakanahatira abaturage gutanga imisoro, mu gihe abaturage batari bazi guverinoma n'imisoro icyo ari cyo. Ibi ni nabyo byatumye batanabyitaho. Joshua we yarazi icyo bivuze, byaranamushimishije kuko yumvaga ko byibura abazungu bagiye guhumura abo yitaga impumyi. Asaba Imana kurimbuza umuriro n'imyuzure abaturage nk'igihano. Joshua rimwe na rimwe abategeka abantu gupfukama, akanakubita abayoboke bakoresheje inkoni ngo barusheho gusenga. Ku cyumweru ubwo Joshua aba yagiye kwigisha mu rusengero muri Makuyu bifashijwemo na Kabonyi, Nyambura agaruka mu rugo agasanga Muthoni ntawe uhari. Umugoroba ukarinda ugera ataragaruka akamenya ko yagiye kwa nyina wabo. Mu ijoro Joshua amenya ko Muthoni yagiye agahita abwirana uburakari Miriyamu kujya gushakisha umukobwa we. Nyambura avuga ko Muthoni yagiye kwa nyina wabo muri Kameno gusaba gukorerwaho imihango yo gukebwa, nyamara Joshua aba yanga urunuka. Nyambura kandi aza koherezwa muri Kameno gushaka murumuna we ngo amugarure. Akigera yarabimubwira, ariko Muthoni we akamukurira inzira ku murima ko adashaka kugaruka. Joshua atavuga ko nubwo umukobwa we aba yiyemeza gusubira muri Egiputa, Joshua azagaruka i Yeruzalemu. Ku mwero w'ibihingwa abaturage batanga ituro ku Mana yabo Murungu. Chege n'abandi bakangwe bibaza ukuntu umusaruro wabanjirije igihe cy'amapfa, nuko Joshua na Kabonyi bahindutse abakristo bagatera umugongo imigenzo gakondo, nyamara bari inshuti za Chege. Akongera akibaza ukuntu yohereje umwana we kwiga mu bamisiyoneri, ariko akavuga ko Wayaka ari umunyembaraga mu kwiga imigenzo n'imigirire y'abazungu, atazemera kugwa mu moshya yabo. Wayaka uba witegura gukebwa mu minsi mike ngo abe umugabo. Chege abazi ko nibiramuka bibaye azarushaho kumugirira icyizere cyo kuzuza inshingano umugo wa Kibiro yatangije, gutsinda abazungu akoresheje ubumenyi azaba yavomye mu ishuri ryabo. Mu ijoro ribanziriza umuhango wo kwerekanwa bwa mbere ko abagiye gukebwa mu gace ka Kameno babyina imbyino gakondo. Inkuru y'uko Muthoni yigometse kuri Joshua igakwira insisiro zo ku dusozi. Gusa wakiwe ntabwo ahita yumva ko ari ukwigomeka nk'uko bivugwa, ahubwo yumva ko Muthoni yakoze ibyo yagombaga gukora.
imbyino ikimara gutangira Wayaka ahita atekereza nk'ibyo Livingstone ari kuvuga kuri uwo mugenzo, yongera guhindukira akabona uko Muthoni ari kubyina neza, nawe akinjira mu mbyino utangira kuvuza ikondera aririmba, bagatangira no kurebana akana ko mu jisho. Wayaka ahita ava mu mbyino akegera Muthoni akamubaza icyatumye yigomeka, ari nako amubwira ko ashaka kuba umukristo kandi ashaka kuba umugore wuzuye wo mu bwoko bw'abanyagikuyu. Mu gitondo gikurikiyeho, Wayaka yicaye ku nkombe z'umugezi yambaye ubusa kimwe na bagenzi be, barimo barakebwa. Wayaka atangira kwiyumvamo ububabare, mu gihe abandi bo bari kwishimira icyo gikorwa. Nyamara yumva ukuntu bibabaza, gatangira kugirira impuhwe Muthoni yibaza ukuntu amerewe. Chege aganira n'abandi bantu bavuga ku butwari bwa Wayaka, uko yakiriye gukebwa no kuba ataraciwe intege n'imigenzo y'abazungu, avuga ko abagore bose bakebwe bakize usibye Muthoni ko ari ukomerejwe, igikomere kiba cyaranze gukira. Chege ababazwa n'iyobokamana rya Joshua, ko iyo abagikora imigenzo gakondo ya Gikuyu bagombaga gutanga igitambo kuri Murungu kugira ngo akize umukobwa we. Wayaka ajya gusura Muthoni uba ukomeje kuremba, aho bashaka kubona mukuru we Nyambura ariko se Joshua akabyanga. Wayaka kandi atangira kujya ahura na Nyambura mu ibanga bigatuma aza gusura murumuna we, ariko akababazwa nuko yahisemo kwikebesha ngo akunda ab'umugore wa Gikuyu. Muthoni ahita amubwira ko kuvubwa ari umugore wuzuye kandi nawe bizaba ngombwa ko agira amahitamo ye, ari nako Wayaka ahita amujyana mu bitaro bya Siriyana. Mbibutse ko iki ari ikiganiro Inganzo n'Ubuvanganzo mukomeje gutega amatwi. Mugikurikira buri wa kabiri kuva ku isaha 7:30 z'amanywa no ku wa 4 saa 3 z'ijoro. Uyu munsi turi kuganira ku gitabo The River Between cyanditswe na James Ngugi wa Thiong'o. Ni igitabo kivuga ubuzima bw'udusozi tubiri Makuyu na Kameno two mu gace ka Gikuyu mu gihugu cya Kenya. Ngiye wakibateguriye uri no kukibagezaho nitwe Eric Safari. Muthoni umaze kujyanwa Siriyana ahita apfa, Wayaka akagaruka muri Kameno kubwira Nyambura na Miriam. Gusa mbere yo gupfa abwira Wayaka kumubwirira Nyambura ko yabonye Yezu ndetse yabaye umugore mwiza wo mu bwoko bwabo. Joshua akimara kumva umukobwa we ko yapfuye, ntabwo agaragaza ikimenyetso cy'akababara ahubwo biba nk'ibisanzwe. Chege babona ko urupfu rwa Muthoni ari ikimenyetso cyo kwiyobokamana ry'abazungu ryazanye urupfu no gutandukana. Ku rundi ruhande, muri Siriyana Livingstone wabona ko urupfu rwa Muthoni rwatewe n'imigenzo gakondo ya Gikuyu, agahita yiyemeza kurwanya umugenzo wo gukebwa ku bagore n'abakobwa bubi na bwiza, avuga ko noneho intambara itangiye. Wayaka aho gusubira muri Siriyana aguma muri Kameno kwita kuri se Chege umerewe nabi, agatangira kwibuka umunsi wa mbere bajyana ku musozi wahawe umugisha, ari nabwo atangira kumva akamaro kase no kwiyumvamo ubushake bwe bwo kongera kunga Kameno na Makuyu. Wakiyongera kugira ubwoba bw'uko urupfu rwa Muthoni rushobora kuzamura urwango no gutandukanya burundu abaturage. Mu minsi mike ikurikira nibwo yumva ko Kabonyi yiyomoranye n'abandi bayoboke bake kuri Joshua. Ibi biba bitewe nuko abanyeshuri bigaga mu ishuri rya Siriyana birukanwe bazira ko ababyeyi babo bagikora imigenzo gakondo yo muri Gikuyu, ibifatwa nk'iy'abapagani mu bamisiyoneri. Ni nabwo Wayaka ahita amenya ko igihe cyo kuba muri Siriyana kirangiye, ubwo yagaruka mu rugo agasanga nyina arimo ararira, agahita amenya ko se Chege ashobora kuba yitabye Imana. Mu mezi make akurikiraho Wayaka, Kinuthia na Kamau birukanwe muri Siriyana, bahita bashinga ishuri ryabo bagamije gutanga uburezi ku bana bo mu musozi wa Gikuyu. Wayaka aba yizera cyane Kinuthia mu gihe Kamau we baba batumvikana neza kuko aba yigira indyarya ataniyubaha. Kinuthia aza gutanga imbwirwaruhame avuga ko abazungu baje mu mahoro badashoje intambara basaba ubutaka bwo guturaho ndetse baranabuhawe, ari nayo ntambwe yatumye baharurira inzira abandi bazungu bo mu gihe kizaza bashaka kuyobora ubutaka bwabo. Anavuga ko kandi ibikorwa byabo biba ku gasozi ka Makuyu ari nk'ibyorezo. Ibi byose Wayaka byumva atuje ariko akumva ni ingingo ikwiye gushyigikirwa, agahita yibuka ko uburezi ariyo ntwaro yonyine ishobora kuzatsinda abazungu. Kamau ahita azamura igitekerezo cyo gushyiraho itsinda ryitwa Kiyama rigomba kurinda ubusugire n'ubudahangarwa bw'abanyagikuyu. Se Kabonyi icyo gitekerezo agahita giha umurongo. Wayaka akagira ubwoba ko bazahita bamutora kuba umuyobozi wa Kiyama, ari nabwo ahita ahumuza inama. Ishuri rya Wayaka riba ryarahawe izina Mariyeshoni, ritangira gutera imbere rigatangira kumenyekana ahantu hatandukanye. Wayaka agakoma agatima ku rupfu rwa Muthoni na se Chege, ari nako atangira gusakaza uburezi mu dusozi twa Gikuyu nk'imwe mu ntego ze. Abaturage bagatangira kubona agaciro k'uburezi bw'abazungu nubwo baba badashaka kuba nk'abazungu. Gukebwa birongera bikaba ipfundo ry'umuco gakondo, ugomba kongera kunga abaturage ba Gikuyu no kuba umwihariko ubaranga. Ababyeyi n'abana bakitabira kwiga bashishikaye. Abaturage bamwe baba bashaka gutsimbarara ku migenzo ya Gikuyu, mu gihe abandi barangajwe imbere na Joshua n'abayoboke be barushaho kuba batwara muheto b'abazungu. Makuyu isigara ari agasozi k'abayoboke b'abazungu n'iyobokamana ryabo. Kameno igasigara ku migenzo gakondo. Wayaka abaturage barushaho kumwizera bakamutora kuba umuyobozi.
agatangira urugamba rwo kunga Kameno n'Amakuyu, aho baba baranamuhimbye izina mwarimu, the teacher. Wayaka bakomeje kurwana n'ibitekerezo byo kunga udusozi tubiri. Mu masaha ya nijoro akabyuka agatekereza kujya muri Makuyu kurebayo Kamau. Akigera ku mugezi wa Honi yahabona Nyambura. Nubwo bamaze igihe atamubona agatekereza ko atari we, ariko akomeza gushishoza agasanga niwe. Ubwo Nyambura abazi ko se Joshua aramutse abonye ari kumwe na Wayaki bishobora kumurakaza, ariko kuri iyo nshuro aba ari wenyine nyuma y'urupfu rwa murumuna we Muthoni. Nubwo Nyambura aba yubaha se, ntabwo amwishimira kuko abamushinja urupfu rwa Muthoni, nubwo kandi ibyo yarakoze ari amakosa ntabwo wabifata nk'icyaha kuri Muthoni. Iyo Nyambura agerageje gutekereza murumuna we, ahita anatekereza kuri Wayaki ku mpamvu y'uko hari amakuru aba amaze kumumenyaho, gusa agakomeza kumugendera kure kuko Wayaki nawe aba atinya Joshua. Nyuma Wayaki na Nyambura bemeranya ko bari kwerekeza muri Makuyu bakajyana. Wayaki akibuka ko Nyambura atakebwe nk'abandi bakobwa, ariko akabigumana imbere mu mutima, akavuga ko atari icyaha, ko icyangombwa ari uko bose ari abantu. Mu gihe cyo gutandukana Wayaki ashaka gukora kuri Nyambura ariko akigarura, ahubwo akamutumira ngo azaze gusura ishuri rye bukeye. Nyambura nawe agahita amwemerera. Ku munsi ukurikira nyuma y'uko abanyeshuri baba basoje umuganda wo gusana ishuri, Wayaki arabareka bagataha hakiri kare. Akaguma ahategereje Nyambura ko ahamusanga, ariko kubw'umwaka uwo munsi ntabwo Nyambura aza ku ishuri. Wayaki ahita ataha yarakaye. Nibwo twongera kubona Wayaki ahagaze hanze y'inzu ye, akibuka ku magambo Chege yamubwiye ko ari uzacungura abantu ba Gikuyu, anavuga ko ahari yibeshyaga. Akongera kwibuka ko Kabonye ubuze ubwo buhanuzi ari umukristo unarwanya ibikorwa bya Wayaki. Ahita yinjira mu nzu akimara kwicara akibuka ko Nyambura yamubeshye ntaze kumureba, agakoma agatima ku bwoba agirira Joshua. Atangira gutekereza ko kuba ari ugomba gukiza ubwoko bw'abanyagikuyu abibona nko kumugira umucakara cyangwa kumukorera umutwaro uremereye ku buryo yanabivamo. Kinuthi ahita aza kumusura akamubwira ko nyuma yo guterana basanze ari ugomba kuba umuyobozi wa Kiyama, ariko Kabonye yamugiriye ishyari bishobora kumubera bibi. Nabwo Kamau avuga ko yabonye Wayaki ari kumwe na Nyambura batemberana. Mu rusengero rwa Joshua ari kwigisha ashishikaye abwira abayoboke be ko ibikorwa byose bishingiye ku migenzo gakondo ari bibi. Wayaki nawe yicaye hagati mu ikoraniro ry'abaje gusenga, ariko nawe ntabazi icyatumye ahaza. Akumva ayo magambo Joshua ari kwigisha bikamwereka ko kwiyunga hagati ya Kameno n'Amakuyu biri kure nk'ukwezi. Abakristo batangira kuririmba, Wayaki agahita anyonyomba agasohoka azi ko abona Nyambura umaze kumutwara umutima na roho. Wayaki abazi ko abanyamuryango ba Kiyama nibaramuka bamubonye mu rusengero rwa Joshua bavuga ko ari kubagambanira, ariko akavuga ko atari byo agamije. Akomeza kugenda agahura na Kamau akamwemerera ko yageze ku rusengero kumva inyigisho za Joshua. Nyambura ahita anyura hafi yabo, ariko Kamau ntiyihangana akavuga ko Nyambura ari umukobwa mwiza. Wayaki agatangira gufuhira mu mutima. Nyuma y'uko Wayaki amaze gutandukana na Kamau, ahita ahurira na Nyambura mu ishyamba, akamwiseguraho ko bataraje kumureba ku ishuri bitewe n'ukuntu baba barebana mu maso. Wayaki yumva ko hari icyo akwiye kuvuga muri ako kanya, agahita afata akaboko ka Nyambura akamubwira ko amukunda. Bagatandukana, Nyambura yumva ikibatsi kigurumana imbere muri we, ariko we akabihisha ababyeyi be. Wayaki ataha yumva afite imbaraga, agatangira kongera ibyumba by'amashuri, atanga imbwirwaruhame z'uburezi aho avuga ko bakeneye abarimu benshi azakura muri Siriyana cyangwa se Nairobi, no kongera guhuza Kameno n'Amakuyu. Ibyo byose abazi ko ari kubikora ku bwa Nyambura uwo waramaze kwigurira umutima we burundu, yizeye ko azanabikunda. Wayaki atumiza inama abaturage bagaturuka imihanda yose baje kumva ijambo rye, bagashimishwa n'ukuntu abana babo bamaze kumenya kwandika, gusoma no kuvuga ururimi rw'abanyamahanga batifashishije abazungu. Bagatangira kumukunda, ariko Kabonye akarushaho kumwanga agirira ishyari kuba amaze kumenyekana. Akavuga ko byari kuba byiza umwana we Kamau iyo bari uyobora mu cyimbo cya Wayaki. Twongera kubona abana bari kuririmba indirimbo ishimangira ko bakeneye uburezi kurusha ibindi byose. Kabonye akavuga ko abaturage bita mwarimu igiye mu rusengero rwa Joshua, ariko abaturage ntibabiha agaciro. Kabonye akomeza gutsimbara aravuga ko uburezi budateze gutsinda abazungu, ahubwo bakeneye gukoresha intwaro maze abakuru bakumva ko ari ukuri. Ni mu gihe abakiri bato bashyigikira Wayaki ko hadakeneye intwaro zo kurwana n'abazungu, ahubwo bakeneye gukomeza uburezi maze inama ikarangira bose bashyigikiye Wayaki. Inkuru itaha kuri Joshua ko Wayaki amaze kwigarurira imitima y'abaturage, bikamutera ubwoba ko abayoboke be batangiye gusubira ku migenzo gakondo irimo no gukebwa ndetse no gushaka abagore benshi. Agashaka uburyo nawe arwanya Wayaki. Ahita yubaka amashuri abiri aje guhangana na Mariyeshoni ya Wayaki. Akongera gutumiza inama y'abavugabutumwa muri Kamena, akabona abayoboke bake, bikamwereka ko ari ikimenyetso cy'uko adashobora gutsinda Wayaki. Wayaki aza kwegura kuyobora itsinda rya Kiyama, maze bakimika Kamau. Kandi aza kujya kumugeza akabona Nyambura bagatemberana baganira,
Wayaka akongera kumubwira ko amukunda akamusaba ko bazashyingiranwa bagahoberana ni nako barira. Nyambura atinda kumwemerera, akagira ubwoba agahitamo kumuhakanira, ariko akamubwira ko nawe amukunda gusa batashyingiranwa bagatandukana. Ubwo Wayaka akaguma yicuza. Kamau uba wihishe hafi ahareba uko Nyambura na Wayaka baganira biramushengura, akumva arushijeho kwanga Wayaka atari ku mpamvu z'ubuyobozi gusa, ahubwo no ku mpamvu z'urukundo rwe na Nyambura, kuko Kamau yumvaga azabwira Nyambura ko ashaka ko bashyingiranwa, ahubwo yarabuze umwanya nyawo wo kubimubwira. Akabazwa nuko Wayaka mutanze kumubwira ko amukunda. Mu mpera z'igitabo The River Between, Wayaka avuga ko abantu icyo bakeneye ari uburezi, nyamara Kabonye wabashaka ibikorwa byihuse byo kurwanya abazungu, avuga ko iyobokamana ari intwara abazungu bakoresheje mu kwigarurira ubutaka bwabo, agashimangira ko umuyobozi bakeneye ari utangiza ibikorwa bitari uburezi. Wayaka yongera guhaguruka akavuga ko abaturage batazongera kwiyumvanamo mu gihe bagikomeje gucikamo ibice biyita Makuyu na Kameno. Kabonye ahita atangaza ko Wayaka yateshutse ku ndahiro ubwo yashakaga gushyingiranwa na Nyambura umukobwa wa Joshua, ubu utaranakorewe umuhango wo gukebwa. Abaturage barabihakana, ariko Kabonye akazana Nyambura imbere y'imbaga akabwira Wayaka kumwihakana niba atari byo koko. Wayaka akanga kumwihakana. Ababa bateraniye aho barushaho gutera urusaku bavuga ku isezerano. Abagize kiyama bakavuga ko bagiye kujyana Wayaka na Nyambura mu ihaniro. Abaturage bakabyemera, ariko bakishinja kuba bemeye gutanga mwarimu wabo ngo acirwe urubanza. Inkuru The River Between irangiye Wayaka na Nyambura baburiwe irengero hari umutuzo, ni mu gihe cy'umwijima. Umugezi wa Honi uri hagati ya Kameno na Makuyu urimo uratemba, niryo jwi rikomeza kurangira ubudatuza. James Ngugi wa Thiong'o ni umwe mu banditsi bakomeye cyane mu nganzo ishingiye ku nkuru ndende zivuga ubuzima bw'abaturage bo mu gice cya Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara, by'umwihariko muri Afurika y'Iburasirazuba mu gihugu cya Kenya. Aha aravuga uko yabonaga ubukoroni impinduka bwazanye mu gihe bwimikwaga mu gice cya Gikuyu. Mu ngingo igitabo The River Between kivugaho harimo ubukoroni bwabaye muri Kenya, ingaruka bwagize ku buzima bw'abaturage ba Gikuyu bishingiye ku myemerere. Abakoroni babera bavugwa muri The River Between ntabwo bagaragaramo, gusa ibikorwa byabo nibyo biba bivugwa cyane. Ikindi, abaturage ba Makuyu baba barashimangiye kwakira inyigisho za Gikristo, mu gihe abo muri Kameno banamba ku migenzo n'umuco gakondo bya Gikuyu. Iki ni igitabo cyumvikanamo zimwe mu mvugo zishimangira insanganyamatsiko umwanditsi Ngugi wa Thiong'o yavuzeho. Joshua aba yohereje Nyambura kujya kugarura Muthoni muri Makuyu. Indi mvugo ni igira iti: abaturage baba bishimiye ko Wayaka yatangije amashuri, abana babo batangiye kugira ubumenyi ku myemerere y'abakoroni. Aya ni amagambo Kabonye yavugaga, yerekana ko atishimiye kuba Wayaka ari we muyobozi wa Kiyama, kuko nta burambe bumwemerera kuyobora abaturage afite. Muri iki gitabo, Wayaka barwana intambara yo kunga Kameno na Makuyu, ariko inkuru irangira abasomyi batamenya umwanzuro n'iherezo rya Wayaka nyuma yo kujyanwa guhanwa na Kiyama. Umugezi wa Honia nicyo kimenyetso cy'icyizere ko Kameno na Makuyu bifitanye umubano, nubwo ari umugezi utandukanye utu duce twombi, tukaba tubarizwa mu gace ka Gikuyu kagaragaramo Makuyu na Kameno. Aha niho nsoreje ikiganiro inganzo n'ubuvanganzo cy'uyu munsi, aho twagarutse ku gitabo cyanditswe na James Ngugi wa Thiong'o mu mwaka w'1965, agiha umutwe The River Between. Ushaka kumpa igitekerezo cyangwa se inyunganizi wanyandikira kuri email yanjye ni safaririke12@gmail.com, no kuri Facebook nitwe Rick Safari. Adio.